Uheruka se umutima w'umukobwa wanjye rwose. Mpore nawe urahindukira uramufite ukayumva. Njyewe de ibaye iyo 5 irashize. 5 yose? 5 irashize. Ubu ngubu ahari ni ukugura bya vibrator, dore ko ibintu Aha turashize none. Nta n'ukundi byagenda kubitekereza. Uriya yiyangirwa mugabo ngo ndi Mukagatare. Aha turashize none. Ndaje mwereke ko hari itandukaniro, rubine zirashya ziri kumeneka, ahubwo ari aho yasamye. Sha mana we. Bite bya hehe ko ibintu byayoberanye? Si ubu koko uretse wowe kumbaza ngo ubu koko ntabwo wibwira niriwe mvuga ko nzi ko uri umuntu mukuru. Kagashishwa kahise kaje gukomeza. Uriya ngo cogoza gacogozwa muntu mana yanjye. Cogoza ngo ni cogoza ni cokido imyaka ibaye iyo iyi 3 nazi mana yanjye. Ariko mbwira, urumva byaranarenze ko nisize byari byinshi. Uriya ni umugabo, kariya kaje ni akajwe mu bagabo, kuko uriya nta mugabo nk'uriho rwose habe umuntu. Ubu nabuze ariko nakubwira wakabaye wabyumvishe cyangwa ugije mbere kuko uri kunkomeretsa. Byari birenze bya bindi byaba byarabayeho. Ahubwo se biriya ni iki wabonye? Biriya ni iki wabonye? Ubwo rero mbwira numve. Kariya karusho byihorere. Ubu njye narumiwe nahomyeho, niba navuga iki si ubu koko mwita iki si umugabo. Hino ariko nabyumvishe ntabwo uheruka se. Umutima w'umukobwa wanjye rwose uba wabyiyumviye, ubundi sinakagombye mvuga menshi. Kandi kandi byari byitwa ngo ubana n'umugabo. Umugabo wahe? Mpore nawe urahindukira uramufite ukayumva. Njyewe de ibaye iyo 5 irashize. 5 yose? 5 irashize. Urayivura ajya ku musore ugasanga wapi nta kigenda, ajya ku mugabo ugasanga nta kigenda ipfu. Natwo numva ibintu byakomeye turaba ari hehe? Naho bakora n'iki? Abantu barashize. Nose ubu turajya he kweli? Ko nanjye uriya wanjye wumva ukuntu byagenze, none ubu ngubu abagabo bari hanze aha koko tubure pe n'agato. Ubu ngubu njyewe ntabwo nyine nariyakiriye, namaze kwakira ko bibaho, ariko nyine umuntu azajya apfa kugenda agerageza arebe ko hari uwapfa kuba hari uwo yapfa kubona we. Aha mukobwa wanjye wivunika, gahunda ubu ngubu ahari ni ukugura bya vibrator, dore ko ibintu byakaze nose twabigenza. Nta n'ukundi byagenda kubitekereza neza. Nicyo ahubwo ubu ngubu twari twarumiranye mama we. None se mubwiye rata nk'abagabo b'iki gihe nyine niba bararwaye ibiki ntiwapfa kumenya ngo byaturutse, araza agakoza ubwatsi ngo ubwo byarangiye, kandi urabizi rwose twebwe ikintu tuba dushaka urabizi. None ubu baraza bazanye umugabo araza none witwa ngo ni umusore akaza we noneho na ya tu ntayakora, wumva ngo ni ukumirwa. Kwihangana. Gusa iyo gahunda ni iyo gahunda ahubwo tuzayikora tuzajya tuyikorera hewe. Njye ndumva ari byiza pe, ibaze biriya bintu nabwo bidufasha umva njye mfite icyumba cyanjye ndagifite, ibyo byo wibigira ikibazo, wigira ikibazo pe, icyo kirahari. Kera hose twari twabitekereje. Ubu ngubu tugiye kwitwa amagambo akaba ari abagabo n'isi byonyine. Ubu basi ndumva ndumutse ko agahinda umuntu aba afite ko kutarongora ni ishyano. Ubu ngubu tugiye kwicara dutuze, ubundi tugende dutengamare. Turashaka turashaka tukagura iradiyo yacu tukaza tukajya tuzikemurira ziriya mwana zose. Uyu nguyu ureba ngo ni coki cogoza nako sinanakibuka araje anyoberwe ku buryo azambwira ati koko koko burya abagabo baratandukanye. Atandukanye ku buryo azasanga yari imbwa nyine nawe akabimenya yuko nta kintu yari akumariye. Ariko se data tuze guhura nimugoroba dushaka akantu tugura tubanze twiteze. Yego ko. Sibyo? Niko bimeze. Nubwo mfite abagabo duke. ntabwo babura ngo n'amafaranga abure. Nubwo mfite duke, ntabwo twaburabuza rwose, banadukopa bana tukazishyura twinjiye. Badukopa, reka Mubizi se. nigendere ahubwo. Sawa, turaza bye. kuguhamagara nimugoroba. Sawa. Aha noneho kagiye kujya kaboneka, noneho arangizwa n'iki ko ubu ngiye kuba noneho umukisi wumva w'umukobwa w'umumama wuzuye. Yewe, ibyishimo bigiye kundenga pe! Uriya yiyangirwa mugabo ngo ndi Mukagatare, njye nawe arya ngeraje ndaje mwereke ko hari itandukaniro. Rubine zirashya, ziri kumeneka, ahubwo ari aho yasamye. Sha mana we!